Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si. Yesu ashimwe bene data. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza, wa mwanya dukunda, umwanya w'ijambo ry'Imana, umwanya twishimira. Uyu mwanya ni mwiza kuko Imana ibigiye kuvugana natwe. Ni umwanya mwiza kuko mu materaniro habamo ibyiciro byinshi, ariko uyu mwanya iyo ugeze nyine tuba tugiye kuganira n'Imana, tuba tugiye kumva mesaje y'Imana. Ni umwanya utwungura, ndawukunda kuko uyu mwanya uratwungura. Ni umwanya twiga, tukunguka ibidufasha, tukunguka ibitwubaka, ibidukomeza, ibidutera imbaraga muri uru rugendo. Nukwanga muri uru rugendo dukeneye imbaraga. Muririmbyi wararimbye ngo murye umutsima utera imbaraga. Murye umutsima utera imbaraga kugira ngo mukomeze nyine muri iyi nzira. Umutsima utera imbaraga rero ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga. Nibyo turya tugakomera, tugakomeza urugendo, noneho imbaraga nyine zikaboneka. Urabizi iyo uri mu rugendo ukananirwa, ugasonza, ugacika intege, rimwe na rimwe hari n'igihe utagera iyo ujya. Ariko iyo uri mu rugendo ufite imbaraga, udashonje, imbaraga nyine zituma ukomeza ukagenda kandi ukagera aho ujya. Imana idufashe rero. Uru rugendo rero turimo rujya mu ijuru, ibyo kurya ni ijambo ry'Imana. Ibyo tubimenye, turikunde, tujye dukunda umutsima utera imbaraga. Kandi ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye, rikaba ryinshi. Ijambo ry'Imana tukarimenya rikaba ryinshi, ari nayo mpamvu iry'uyu munsi na Imana yamuhishuriye ko tugomba gusoma ijambo ry'Imana mu buryo burambuye, rikaba muri twe tukarimenya. Kuko n'ubusobanuro ni bwiza, ariko kenshi mubona ko nk'iyo abantu bagiye kubwiriza, njya mbibona kenshi, hari n'abantu babwiriza mu by'ukuri badasoma Bibiliya. Umuntu ntasome Bibiliya akavuga gusa, akajya imbere y'abantu akavuga, agatanga impuguro, nabyo si bibi, nabyo ni byiza. Ariko ijambo ry'Imana naryo kurisoma mu buryo burambuye abantu bakaryumva nk'uko ryanditse muri Bibiliya biba byiza. Mbere rero yo gusoma ijambo ry'Imana nahawe, reka tubanze dusenga Imana. Mana, turagushima ku bw'umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya w'ijambo ryawe turawubaha Mana. Turinginze rero kugira ngo uze udusobanure icyo ushaka kutubwira muri uyu mwanya. Njyewe rero wateguye kuvuga ijambo mwami, ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Njyembe igikoresho wowe uvuge, ubwoko bwawe twumve, kandi turutaho twumvire. Ijambo ryawe mwami ribe muri twe rigwiriye, kugira ngo ridushoboze muri uru rugendo, kuko ijambo ryawe ni ryo mutsima utera imbaraga. Reka rero ribe muri twebwe, ritwungure, riduhe ubwenge bwo guhagarara muri uru rugendo dukomeye, dushikamye, nta bitunyeganyeza, tudateraganwa hirya no hino n'inyigisho z'inzaduka, ahubwo dukomezwe n'ijambo ryawe muri byose. Urakoze rero, ngaho duhe guca bugufi, icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amena. Amena. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Turasoma Zaburi 139. Turayisoma yose tuyirangize. Iyi Zaburi ni ya Dawidi, ngo yahimbiye umutware w'abaririmbyi. Irimo impuguro nyinshi cyane. Ubusobanuro ntabwo buri bube bwinshi, nibyo navugaga, ahubwo ijambo ry'Imana tugiye kumva uritege amatwi, kandi ujye urizirikana igihe cyose, umenye ngo ijambo ry'Imana riravuga gutya, rimeze gutya, kuko ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka. Ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka, kandi ngo niba muri twe rigwiriye nyine, biradufasha, biturinda ibicumuro. Imana idufashe cyane, kandi Imana idusobanurire. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo ijambo ryanjye nibe muri mwe, nimuguma mu ijambo ryanjye, amagambo yanjye naguma muri mwe, muzasaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Imana idufashe. Ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe ryuzuye, rigwiriye, ridufasha gusaba icyo dushaka,
tukibutsa Imana. Hari ukuntu usaba ukabwira Imana, ukayibwira n'ibyanditswe byera, ijambo ryayo Imana ukaryibutsa, Imana irumva kandi igasubiza. Reka dusome rero Zaburi ijana na 139, tuyitegere. Magambo arimwa ni meza, arimo ubutunzi bwinshi, arakomeye kandi niko kuri. Dawidi yarayobowe n'umwuka w'Imana. Dawidi arakomeye mu byanditswe, yanditse ibintu bifite ubwenge. Dawidi yari afite ubwenge bw'Imana. Dawidi yari yatonanijwe n'Imana, Imana ikamukunda cyane cyane. Yageze nubwo ivuga rwose ko ibonye umuntu ufite umutima nk'uwo yishimira, yavugaga Dawidi, urumva n'umuntu ukomeye. Ibi yanditse rero nabyo birakomeye. Reka tusome iyi Zaburi 139. Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kure ibyo nibwira, ujye urondora imigendere yanjye n'imiryamire, uzi inzira zanjye zose. Kuko ijambo ritaraba mu rurimi rwanjye, umaze kurimenya rwose Uwiteka. Ungose inyuma n'imbere, ushyizeho ukuboko kwawe. Kumenya ibikomeye bityo ni igitangaza kinanira, kuransumba simbasha kukugeraho. Ndahungira umwuka wawe he? Ndahungira mu maso hawe he? Nazamuka nkajya mu ijuru uriyo, nasasa uburiri bwanjye ikuzimu uriyo. Nakwenda amababa y'umuseke, nkatura ku mpera y'inyanja, aho naho ukuboko kwawe kwahanshorera, ukuboko kwawe kw'iburyo kwahamfatira. Nakwibwira nti ni ukuri umwijima ni wo uri bunkwikire, umucyungo se uhinduke ijoro. N'umwijima ntugira icyo uguhisha, ahubwo ijoro riva nk'amanywa, umwijima n'umucyo kuri wowe ni kimwe. Kuko ari wowe waremye ingingo zanjye, wanteranije mu nda ya mama. Ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba utangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Igikanka cyanjye ntiwagihishwe ubwo naremerwaga mu rwihisho, ubwo naremesherezwaga ubwenge mu byo hasi y'isi. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Mana, erega ibyo utekereza ni iby'igiciro kuri njye, erega umubare wabyo ni mwinshi. Nabibara biruta umusenyi ubwinshi, iyo nkangutse turacyari kumwe. Mana, icyampa ukica abanyabyaha, mwabicanye mwe nimwumve aho ndi. Bakavuga nabi abanzi bawe, bavugira ubusa izina ryawe. Uwiteka, sinanga abakwanga, sininuba abagwagukira, mbanga urwango ruzuye, mbagira abanzi banjye. Mana, ndondora umenye umutima wanjye, mvugutira umenye ibyo ntekereza, urebe yuko hariho inzira y'ibibi indimo, unshorerere mu nzira y'iteka ryose. Amen. Uyu ni Dawidi wanditse ibi ngibi, asa nk'aho ari kubwira Uwiteka. Dawidi yagiraga igihe cyo kwiherana n'Imana, akayibwira ibiri ku mutima we ntacyo ayihishe. Icyo ni nacyo Imana yamukundiraga ko atari indyarya. Imana yamukundiraga ko atagira ibyo ahishahisha. Imana yamukundiraga ko umutima we awusuka imbere y'Uwiteka, akavuga ibimurimo byose. Imana ikamukundira ko niyo yabaga yacumuye, ntabwo yabihishaga Uwiteka. Yajyaga imbere y'Uwiteka akarira, agasaba Imana imbabazi.
akemera ko yacumuye, akemera ko ari umunyabyaha, akemera ko yatandukiriye, akabisuka imbere y'Uwiteka. Icyo ni cyo cyatumaga Imana ikunda Dawidi. Ntacyo yahishaga Imana, n'intege nke ze yazibwiraga Uwiteka. Ahatsindwa ahananirwa yabyerekaga Uwiteka. Ntacyo yahishaga Uwiteka. Ari nayo mpamvu Imana yamwitegereje ati, mbonye uhuje n'uko umutima wanjye ushaka. Kubera ko Dawidi ibintu byose yabyerekaga Uwiteka, nta kintu yahishahishaga, ntacyo yisigarizaga, byose yabibwiraga Imana. Imana ishimwe cyane. Akandi akamenya gukomera kw'Imana, kandi Imana akayivuga ibigwi, kandi Imana akayivuga ukwiri, Imana akavuga imbaraga zayo, akavuga ubushobozi bwayo, akavuga ubuhangange bw'Imana, akavuga igitinyiro cyayo. Yayivugaga neza. Dawidi yavugaga Imana neza, akarwanya abayivuga nabi, akarwanya abayanga. Ahangaha mu gusoza yavuze ngo, abakwanga Mana, abakuvugana, abakurwanya, ntabwo uriya ko nanjye mbanga. Ni ukuvuga ngo yangaga abanzi b'Imana nawe. Niko yari ameze, akabibwira Imana, abakurwanya simbakunda, abakwanga simbemera, nanjye urabizi. Muribuka ku Mufilisitiya Goliyati, ntabwo Dawidi yihanganye. Yaravuze ati, no, ntabwo bishoboka ko umuntu utakebwe yasuzugura ubwoko bw'Imana bene kano kageni. Ntabwo mbyemera ko umuntu nk'uriya yatuka ubwoko bw'Imana ngo mbirebere. Oya, ntabwo mbyemera. Ntabwo yiyumanganyaga. Shyaka ry'Imana ryari muri we, ntabwo ryatumaga yiyumanganya, ntabwo ryatumaga aceceka. Ni gute utakebwe ahangara ubwoko bw'Imana, akabuvogera, akabutuka, akabubuza amahoro, akabubuza amahwemo, akabutera ubwoba, akabutitiza? Ni gute bishoboka bite? Ntabwo byumvikana. Afata icyemezo gikomeye cyane cyo kujya guhangara Goliyati. Gihanganye mu Bafilisitiya, kigirwamana cyabo, ngo yatontomaga rimwe gusa Abisirayeli bakajya mu myobo. Ariko Dawidi wuzuye imbaraga z'Imana, wuzuye umwuka w'Imana, arahaguruka ati, no, ntabwo bishoboka, ntabwo byumvikana. Yari afite ishyaka. Icyaduha abantu bo muri iyi minsi hakabonekamo abafite ishyaka ry'Imana, kuvugira Imana bakayivuga neza, bakavuga ubudahangarwa bwayo, bakavuga gukomera kwayo, bakavuga iby'ibitangaza ikora. Abantu nk'abo barakenewe mu gihe nk'iki, kwamamaza Imana uko iri no mu mbaraga zayo, ubushobozi bwayo. Abantu barakenewe kuvuga Imana. Imana idusobanurire, bene data, abantu bavuga Imana uko iri, bareke kwivuga ibigwi, bareke ibindi, ariko bavuge Imana uko iri no gukomera kwayo, bakoresheje ijambo ryayo. Imana niyo kuvugwa mu mahanga hose, bakamenya gukomera kwayo, bakamenya n'imirimo yayo itangaje. Aha rero muri iyi Zaburi, Dawidi yavuze Imana neza, avuga Imana neza, ayivuga uko iri, avuga ko ari Imana irondora imitima. Imana dusenga, Imana twiringira, Imana dukorera, Imana tuvuga, Imana dukurikira, ni Imana ikomeye, ni Imana irondora imitima, ni Imana izi ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Ntacyo twayihisha. Aha yabivuze avuga ati, naguhungira he? Ntaho wahungira Imana ntibibaho. Yagerageje gusobanura ibintu byose, aravuga ati, hose iriyo, wazamuka hejuru iriyo, wajya ikuzimu irahari, wakwitwikira umwijima, kuri iyo ni nk'umucyo utangaje. Hari abantu benshi bitwikira ijoro bagakora ibibi, hari abantu benshi bitwikira umwijima bakagambana, bagatekereza nabi, bagakora ibyangwa n'Uwiteka. Ariko irabareba hose, Imana irabona. Dawidi yabisobanukiwe, aravuga ati, Imana naguhungira hehe? Ni hehe? Ntaho, nta na hamwe. Ni Imana izi ibyo twibwira n'ibyo dutekereza.
Dawidi akereka Imana umutima we. Imana warandondoye uramenya, uranze uransobanukiwe. Migambi yanjye urayibona, ishyaka ngira urarireba. Abakurwanya ubona ko nanjye mbarwanya. Abakwanga babaye abanzi banjye. Ntabwo nshaka umuntu kuvuga nabi wa Mana we. Ntabwo nshaka umuntu gufata uko utari. Ntabwo nshaka abantu bavogera izina ryawe. Oya, Dawidi yari umurwanya, akarwanya abanzi b'Imana. Dawidi yakoze iby'ubutwari, cyangwa abantu bafite ishyaka ry'Imana batabivangavanga, batabikoresha nabi, kavuga Imana ikwiri n'ubutware bwayo, niyo nyir'icyubahiro yonyine. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Ntaho twahungira, Imana iri hose. Imana iri hose. Imana iri hose, niyo yaturemye, ni nayo ngizi iminsi yacu. Imana ni izi iminsi yacu, niyo itugenera igihe cyo kubaho. Iyi minsi y'Imana yakugeneye irangiye nyine urataha, ariko iyo minsi itaragera ntacyo wabahumura. Imana idusobanurire, kuko Satani agenda dutera ubwoba hirya no hino, akadukangisha akereka ko umuntu byacitse agiye gupfa. Oya, iminsi Imana yatugeneye ni iyizi, bitewe n'icyo yaturemeye. Imana yaturemeye gukora imirimo myiza. Igihe imirimo myiza ikiriho rero, igihe ugikora neza iyo mirimo myiza Imana yakugeneye ni iyizi, nirangira mwene data uzataha. Imana idufashe. Imirimo Imana yatugeneye gukora nirangira tuzataha, ariko tuyikore neza, dukore imirimo myiza ubudacogora. Imana idufashe. Imana ngo ibyitekereza ni iby'igiciro cyinshi kuri twe, niko Dawidi yavuze ku murongo wa 17 ngo Mana erega ibyitekereza ni iby'igiciro kuri njye, ngo umubare wabyo ni mwinshi. Iyi ni Imana idufitiye imigambi myiza. Imana iturinda, Imana itwitaho, Imana nziza. Dawidi rero nk'uko nababwiye yari indwanyi, abantu bose batavugaga Imana neza, Dawidi yarabakurikiraga nawe, Imana ikanamushyigikira rwose. Dawidi yari afite ishyaka ryinshi ry'Imana. Dawidi yakoreraga Imana amanywa n'ijoro. Dawidi kandi yakabikora ari umwami, umwami wa Isiraheli, icyaduha abami n'abatware bakubaha Imana mu mirimo bashinzwe yo kuyobora, bakabikora bubaha Imana. Byaba ari byiza cyane. Dawidi yari umwami, umwami wubaha Imana, umwami ukorera Imana, umwami uyobora neza, umwami mwiza. Tujye dusengera abatuyobora kugira ngo batuyobore bubaha Imana, bubaha amategeko y'Imana, kubera ko umwanya barimo bawushyizwemo n'Imana. Ubuyobozi bwose buva ku Mana. Ubuyobozi buva ku Mana, kandi abayoborwa n'ab'Imana. Icyaduha isi ikabimenya, abantu bakayobora bubaha Imana, n'abayoborwa nabo bakubaha Imana. Imana rero iduhe kuyubaha, Imana iduhe kuyikunda, kubera ko ni Imana ikomeye, ni Imana izi byose, ni Imana tutagira icyo duhisha na kimwe, ni Imana ituzi imbere n'inyuma, ni Imana izi ibyo twibwira, ni Imana izi ibyo tugambirira, ni Imana izi imigambi yacu ya buri munsi, ni Imana izi ibikorwa byacu bya buri munsi, ni Imana ituzi. Dawidi yaravuze ko ari Imana ituzi. Ngira ngo message y'uyu munsi ni yo kutumenyesha ko Imana dusenga ari Imana izi byose. Ni Imana irondora imitima ikayimenya, icyo tukimenye. Tumenye ko tugomba kuyubaha, kandi tumenye ko tugomba gukura ibibi mu mitima yacu. Dukure ibibi mu mitima yacu, tushyiremo ibyiza, turangwe n'ibikorwa byiza, turangwe n'imirimo myiza, kandi tujye tuvuga gukomera kw'Imana. Imana tuyivuge neza mu mahanga yose, Imana tuvuge gukomera kwayo. Bene Data, Imana ibahe umugisha. Ni ijambo ry'Imana Imana yariduhaye kugira ngo turyumve kandi ritwigishe, tumenye uko tufata Imana, tumenye uko
tuyubaha, tumenye uko tugira ishyaka ryayo, tumenye uko tuyiyereka, tuyibwira byose, tuyereka imitima yacu, aho tunanirwa tuyisabe ngo idufashe, itwongeremo imbaraga kugira ngo tubashe kugenda tuyubahisha. Imana ibahe umugisha rero. N'abazakurikije ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV namwe Imana igibaho umugisha turabakunda. Reka twese dukomeze tuba ku bwami bw'Imana kuko neza tutagwisari tuzasarura. Reka dusenge. Ana turagushimye kubwa ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rikomeye kandi twese gukomera kwawe. Mwuka wera adusobanurire. Mana tujye tuguha icyubahiro ibihe byose. Tugende duciye bugufi Imana kuri Imana irondora imitima. Kandi ijambo ryawe igwire muri twebwe. Kugira ngo riturinde ibicumuro. Urakoze mutanga bugingo. Reka twebwe tujye duca bugufi. Buri gihe cyose icyubahiro gihe kiri cyawe. Yose tubisabye mu izina rya Yesu. Yesu niwe shuti ya. Katkuzu zanasi.